Twari tumaze iminsi 4 turi kumushaka, twaramubuze. Ubwo ni ukuvuga ngo abana duturutse hariya, duturutse mu biganiro, tugeze hariya tubona abana bari kuzamuka hano ngo babonye umuntu mu mazi. Turamanuka tuza kureba uwo muntu wo babonye. Ubwo tuhageze dusanga ni umuturanyi wacu. Bamufashe ngo yagwanye n'umugore we, barangije baramuzamura. Ariko n'ubundi abari abanyamutekano basanzwe bazamura abantu babageza hano, bikaba ngombwa ko babakubita, babasangana n'amafaranga bakayajyana. Ubwo rero bamugejeje ngo hano mu mwanya wo kwiruka, mu mwanya wo kugira ngo bamugeze iyo bamugeza, ngo buriya bishoboke ko kuba baranamukubise ko. Abana bambyukije nari ndyamye, baravuga ngo wa munywanyi wawe Kigingi ngo yarapfuye, ngo bamushyize muri seze, ngo niho ari. Mbyutse ndebye inaha ngaha, mbona abantu baruzuye hano ku Gihira, baruzuye bari kureba. Mpita ntumbuka ndaza nanjye nuko mbibonye. Arimo arubamye, aragaragaza ugutwi kumwe n'ukuboko kumwe. Ukuboko kuragaragara neza, ariko mu by'ukuri urebye ukuboko wagira ngo nibwo aguye mu mazi, ntabwo yararagira ikindi kibazo cy'uruhu agira. Bashobora kuba bamushyizemo nka mu gitondo cyangwa wenda yarayemo umunsi umwe. Twari tumaze iminsi 4 turi kumushaka, twaramubuze. Ubwo ni ukuvuga ngo abana duturutse hariya, duturutse mu biganiro, tugeze hariya tubona abana bari kuzamuka hano ngo babonye umuntu mu mazi. Turamanuka tuza kureba uwo muntu wo babonye. Ubwo tuhageze dusanga ni umuturanyi wacu. Bamufashe ngo yagwanye n'umugore we, barangije baramuzamura. Ariko n'ubundi abari abanyamutekano basanzwe bazamura abantu babageza hano, bikaba ngombwa ko babakubita, babasangana n'amafaranga bakayajyana. Ubwo rero bamugejeje ngo hano mu mwanya wo kwiruka, mu mwanya wo kugira ngo bamugeze iyo bamugeza, ngo buriya bishoboke ko kuba baranamukubise, ko ntabwo yari kwiruka, yari yemeye kugera ku murenge. Yarirutse aho batakomeje ngo bamushake kubera ko ibono bahise bataha, bari bazi neza icyo yabaye, icyo yirukiyemo hano. Batange n'amakuru. Kubera ko batatanze amakuru y'uko yamanutse icyo gihe, ngo na mu gitondo wenda ngo baze bakomeze bamushake. Ngo ariko ngo umwana niwe yabajije nyina ati: "Data ari he?" Umwana nyine yakomeje kumva ngo se yabuze, arangabaza mama we, aramubwira ati: "Se mama, ni ukubera iki papa gutya tutari kumubona?" Urukumva ubwo rero ngo yakomeje kujya abaza mama wiwe gutyo, aza nyina yahise afata umwanzuro yabonye umwana amutesheje umutwe, afata umwanzuro wo kujya kunuza ku murenge, bajya kubibwira kuri RIB. Bundi bamujyanye ku wa mbere ngo saa 2:30 z'ijoro. Bamaze kumujyana ku wa mbere, ku wa kabiri, ku wa gatatu, bajya kureba kuri RIB, umuntu baramubura. Bamubuze bagenda bajya kurega, baravuga ko bajyanye umuntu wacu, twaba turi kumubura. Timugende rero mba mwamubuze muri gereza zose, ku wa gatatu w'igitaha nimumubura muzaze turebe uko turabigenza. None guturuka ku wa mbere bamubonye umunsi ku wa gatanu mu mazi. Nabwo ni abana bamubonye bari kuragira, barakomera ngo dore umuntu, dore umuntu mu mazi. Baza barareba, bahita basanga n'umuntu urimo. Ngo umugore wiwe bari gusangira, ngo abagiye iwe, kubera ko uwo mugore ntabwo babanaga nyine, ajya aho uwo mugore agize ute yari atuye. Noneho ngo ahageze sinzi azana iki urwa serera n'uwo mugore, ngo umugore aratabaza. Umugore atabaje rero, umudugudu ngo araza afata, ahamagara ingeragutabara, umugabo bagira ute, ziraza ngo ziramuzana. Ubwo mudugudu we ubwo yarazi ko ingeragutabara zamujyanye hehe? Ku murenge. Umuntu ngo bigeze aho umuryango we mubuze, bajya kuri RIB mu kubaza, ngo babahereza iminsi 10 yo kugira ute, yo kumushakisha. Muri iyo minsi 10 rero nibwo twumvishe ngo umuntu bamubonye hano muri Sebu. Byakura twumvise ngo yashwanye n'umugore we n'abana, inkeragutabara na mudugudu baramushorera, baramuzana. Bamujyanye ngo bagejeje hano ngo arabacika. Mu kubacika ntabwo baje ngo batubwire ngo umuntu bamucitse, none tumubonye yapfuye. Se tushaka kugira ngo tubarize uwo mugore nawe izo nkeragutabara, umuntu uko mwamujyanye, mwamushyikirije kuri RIB cyangwa nibo bamwishe bamujugunya hano mu mugezi? Byashoboka, no si yigajeje mu mazi. Kubera icyo uvuze? Ntabwo impamvu mbivuze, ntabwo umuntu yaviriye bamushorera ari abantu bane ngo yigezemo ari umuntu umwe. Nta nubwo yigeze abura ngo bavuge ko yabuze. Bagiye gutyo baragaruka, ntibanabivuga. Umwana nyine yakomeje kumva ngo se yabuze, arangabaza mama we, aramubwira ati: "Se mama, ni ukubera iki papa gutya tutari kumubona?" Icyakoze bamwe muri abo baturage bagaragaza ko ngo batazi icyihishe inyuma y'urupfu rwa nyakwigendera. Ntawamenya niba yarabacitse, baramushore bagiye kumufunga, niba yarabacitse akaza akiroha hano, niba baramwishe, ntawabimenya. Ni uko nguko tu, nk'uko nawe ubireba ni uko. Amaze iminsi ngaho abuze? Guhera ngo ku wa mbere nibwo abonetse. Yaragiye kumara icyumweru? Abantu barashatse barahebye. Abaturage na nyina bose barashatse, bari barahebye. Abana rero bamubonye hariya mu mugezi, mu mazi. Nanjye hano sinari no hano nari no hahagarara, nabwira nabonaga. Nk'uko wabibonye, hari inzego z'umutekano ndetse n'urwego rwa RIB. Umurambo tugiye kuwukuramo, ushyikirizwe ujye ku bitaro bikuru bakore autopsy kugira ngo dushobore kumenya icyaba cyaramwishe, niba ari impanuka cyangwa se niba hari uwamwishe akamushyiramo, bizamenyekana nyuma ya autopsy. Nyakwigendera yitwaga nde? Ntabwo amazina ye, reka ndebe bayambwiye, kuko yari umuturage wo mu kandi kagari duturanye.